Mu bitanu tugirana inama, turibukiranya, tubwirizanya ibyiza, twabuzanya ibibi, kandi twirinda kuvuga ibyo tudakora. Ikaze mu ishuri rya none. Mu bitanu ya none, mu ishuri rya none, nyemera twigane maze unkundire nkwegereze imibereho y'abantu ku isi. Ukoreshe inyurabwenge, amatwi yumve maze ashyire ubwonko, umuntu, isi, imibereho. Ese isi ni iyande? Nkujyanye kure kandi ntashaka kukugora. Igihugu buri muntu abamo ni icyande? Ninde mugenga w'imitekerereze y'uko abantu bose bagomba kubaho, atari bo ubwabo babyitekerereje? Ubanza nsubiye kure. Ibi byashoboka igihe hakozwe ubushakashatsi. Oya, ariko none se nyakubukora asanze agongwa nabwo yakemera kurekura akabaho bijyanye n'ukuri? Biri kure nk'ukwezi. Abantu karemano yacu banza tudatandukanywa no gukurura twishyirerega. Ibindi ni ikinyoma, nko gufata umwambaro wera ukarenza ku mwanda, irange ryera kurisibisha umwanda ngo uzibangatane, ntibibuza ko umwanda uba udahari. Ese wowe urabizi? Ese ubitekerezaho iki? Reka nkwereke isi. Nyemera twigane, unkundire tugendane. Ndi isi, uri isi, twese hamwe turi isi. Tekereza isi ntariho nawe utayiriho uko yaba imeze, nta muntu n'umwe uyiriho. Cyangwa tekereza umunsi umwe wisanze isi uyisigayeho wenyine. Jya muri iyo si mpimbano ngo ushyizemo, maze uhereze ubwonko bwawe. Hanyuma se waba wumva ubayeho neza? Simbizi wowe uko ubyumva, ariko njye niwo munsi nawe mbonye mubi. Wowe ubyumva nkanjye rero sinjye ubigusabye, tuza nkomeze nkubaze: niba utakishimira kuba ku isi wenyine, kuki udaha agaciro amahoro abo muri kumwe ubu? Naho se we wumva kuba ku isi wenyine ntacyo bigutwaye, ko hari ahazwi umuntu agenda wenyine ntihamenyekane n'ibyakurikiye, wabuze iki ngo uhajye? Bati: "Uyu mwana ariko ashaka kuvuga iki?" Nawe ati: "Bisaba kuba usobanukiwe ko nubwo inka yabira, ariko uko yabira ishonje siko yabira ihaze, kandi uko yabira ihaze siko yabira ibonye sebuja." Bati: "Hanyuma se?" Nawe ati: "Hanyuma nyine kwabira kwayo udasobanukiwe, wakumva neza igihe yibwe, yarangiza ikabira itabaza, nabwo yakwabira binyuranye n'ukundi kose." Abarangije bati: "Ese ibyo byose umuntu yabibonera umwanya?" Nawe arababwira ati: "Erega n'ubundi byose byicwa no kutabimenya, ndetse no kwirengagiza, kwiremereza no kutagira icyo kwitaho, bikaba imbarutso ishyira iherezo." Ibi nabyo byarabacanze. Nyemera dukomeze twigane. Ese abantu bitunaniza iki kubana tutaryana? Bitunaniza iki guturana ngo tubane kuri iyi si twisanzeho? Kubamba isi adakurura bitunaniza iki ngo amahoro, urukundo, ubumwe, ngo twumve ko ari uwo mwambaro wa twese? Harya ko isi ikataje mu burezi, harya ubwo abantu biga iki? None se habonetse imbaraga zishorwa mu mashuri akora ibijyanye n'ibitwaro kirimbuzi, habura imbaraga z'ishuri nk'iri ryigisha amahoro, urukundo, ubumwe? Hari uhise anyongorera ngo: "Birigishwa hehe se? Byigishwa nande?" Aransekeje. Ngo byigishwa mu mashuri, ndetse bivugwa mu mbwirwaruhame hirya no hino ku isi, ngo yewe no mu madini atandukanye birigishwa. Ndavuga nti: "Uzi koko ko ari byo?" Nawe ati: "Ibi noneho urabyemeye? Ibi nanjye nsanzwe mbizi." Rega amahoro mvuga si ayo ku munwa, urukundo mvuga si uruvugwa gusa, ubumwe mvuga si umutaka wo kwikingamo mu bujojo wa serwakira iri hafi. Mu mashuri wabishyizemo, ubyigisha ntakarangwe no kwivuguruza rimwe na rimwe, aba umutekerereza wifashishwa mu guhonyanga ukuri k'ukuri. Abo babivuga hirya no hino ku isi nabo ubwabo babujije isi amahoro, bategura intambara bashaka amahoro. Ninde wabatumye? Abo bigisha mu madini babyigisha neza, ariko umushumba utaramira intama yaho rukomeye akaba ari we ahubwo uyikuraho mbere. Koresha inyurabwenge, nyemera dukomeze twigane. Reka nkwereke isi, twikundanire, abo bandi bose tubareke. Amahoro ahera kuri wowe nanjye, ntawo kutwigisha uko tugomba kubana neza. Ninde wakwifuza kunyagwa amahoro ye? Ninde wakwifuza kwambika ikamba ry'urwango? Umvisha amatwi, uherutse ubwonko. Ishuri twigamo ni igaburo, ifunguro rya roho. Umutima n'ubwonko bigaburire n'amatwi njye nita imbehe, kandi ngo burya abenshi tuzira kutumva. Reka nkwereke isi. Uburenganzira bwa muntu buburizwamo imbere y'uburenganzira bwa muntu. Bati: "Oya, ntukabivuge, ni uburenganzira bwabo." Uwaturemye tukisanga turi abo turi bo, bamuhinduye igicucu, yaribeshye. Ngo niyambure umwambaro wa gihungu nambara uwa gikobwa n'akanaka bibuko, maze ngo nta kuvuga. Mu ishuri tubwirizanya ibyiza, tukabuzanya ibibi. Uramenye uzanga umwanda. Nutera. Nutegera uwo mwana nanjye sinkwegere, bizaba bihagije. Ntuzajye uruhemukira. Iyo ugenda mu mabuye uritonda, iyo ugenda hari amahoro uritonda. Reka nkwereke isi. Uburenganzira, uburenganzira, ibintu byose ni uburenganzira. Ese kubera iki izi mbaraga zose? Ubu se nibwo byibura ibintu mu isi birimo kuba byiza kurusha mbere? Inkubiri, uburenganzira, inkundura ya hato na hato itaraza, cyangwa n'akayankura ati ibintu byasubiye urudubi. Ayiwe, umucuranzi ubaye ico. Ese ni abantu bawugize ico, cyangwa umuco ubwabo wanze gusigara inyuma, uterana imbere na ba nyirawo? Mbega iterambere ry'umuco ririmo uburenganzira bwinshi, ukuntu riryoshye! Ayiwe, ni bande baryohewe? Ni abatakagiza umuco waje mwico, ariko babyita umuco nyawo. Mbega umuco! Umugore n'umugabo barasigana ubutitsa. Ati: "Nahawe ijambo." Undi ati: "Ariko njye ndarihorana." Ese ubwo murapfa iki? Mwese murarifite, murarwana n'iki? Ninde ubashuka ngo mwiyibagirwe? Ni uburenganzira bwa buri wese kuba we, adahabwa n'undi uwo ari we wese. Mu miryango hirya no hino murahanganye, mukomeze. Umunyarwanda utari yasinze yise umwana we barihima. Umunsi nacitse ku bworozi bw'inkoko ni umunsi nitegereje uko zibana. Nawe uzamfasha ubyitegereze. Nabonaga isake, inkokokazi n'abashwi bibanye byose neza nk'umuryango. Ibi kugira ngo ubyumve neza biragusaba kuzitegereza. Nta na rimwe isake yigeze idoma inkokokazi ibikoreye inabi bitari ukuyicyaha. Inkokokazi yumvaga cyane isake, bityo bikabana neza. Abashwi bazo zabareraga neza. Nyina mu gihe ibashakira ibyo kurya, ibatorera, na rusake ikaba ishaka, ariko yakajije umutekano. Yari inkazi ku muryango wayo ngo hatagira ikiwuhohotera. Zasenyeraga umugozi umwe. Ni inkuru ndende. Navuze nti nacitse korora. Uti byagenze bite? Nyuma yo kororoka cyane, sinzi ngo inkokokazi yumvise amakuru avuga ko zikandamizwa. Uwo munsi nibwo byatangiye guhinduka. Nuko mu gitondo cya kare ibwira rusake iti: "Ntuzongera kubika wenyine, uzajya ubika nanjye mbike." Sibwo bije itangira kubika, abashwi nabo bitangira kubayobera, gusigana biraza ngo rusake nayo nitorere abashwi, nyina irinde umutekano. Mu wundi mwanya rusake igiye kuyibangurira, inkokokazi iti: "Nanjye rega ubu nakubangurira, ubu ntacyo wakora ntakora." Rusake iti: "Noneho ni ibiki wadukanye?" Inkokokazi iti: "Twamenye ubwenge." Si ngaho bukeye bibuko uko ziri muri ibyo, noneho zitangira kudomana, bitari ibyo gukumirana ahubwo ari ibyo kurwana. Abashwi batangira kwimenya. Icyo gihe nabise ba nirere na ba nimenye. Uduca n'imberebere bitangira kubashoka, kuko nta murengezi bari basigaranye. Nyina ntiyari ikibabundikira ngo kuko yisobanukiwe. Njye nayibwiye ko yiyobewe. Rusake nayo yari iri aho ngo hari ibyo itigeze imenya. Nayo narayibwiye nti: "Kumenya ibyo utazi ntibigukuraho kuba icyo uri cyo, bityo wabaye intamenya." Uko byarangiye rero ni uko abashwi batapfuye bishwe n'ibisiga, abo barazimiye. Izindi nkoko zakomotse kuri zo nazo harimo izakomeje mu mujyo w'izazibyaye. Izitaragurishijwe zarabazwe, ariko byarangiye n'aho zigurishijwe zishaka kujyanayo umuco utari usanzwe, bakazikiza bazirya. Gusa bambwiye ko n'inyama zazo zaruraga. Sinshaka guteteza, ndashaka kubika. Sinshaka kubika, nzajya nteteza. Nawe nakubangurura ugatera ukumva uko bimeze. Ego ko buri cyaduka cyose ni igihimbano, buri gihimbano cyose kiganisha mu buyobe. Irinde, ba wowe wibereyeho, nawe ukubereyeho. Akabaye icwende nabonye nikogaga, n'igihe kogeye kanze gucya, n'igihe kakereye kagumanye umunuko. Nyemera dukomeze twigane mu ishuri rya none. Mwese mufite ibyicaro by'imbere, tuzengurukana isi. Ese isi umuntu azira ibitekerezo binyuranye n'ibyo ishaka, iyo si urayumva? Kandi rimwe na rimwe abavuga ko aribo bumvwa. None se umuntu utavuga ngo ryumvikane aba azira iki? Aha rubanza koko ukuri kuryana. Ibaza umunsi umuhungu wanjye yaneguje ngo azaza kunyereka uwo bazabana, maze nkitegura ngo umuryango ukomeje kwaguka, maze nkajya kubona azanye n'umuhungu mugenzi we, umukobwa wanjye nawe bikaba uko, maze nabyanga simbahesha umugisha, nuko nkabizira. Ibaze! Ayiwe Mana, biraba ibyuya nabyo bitanuka. Ubwo. Ubwo icyo gihe nzahomba mu kazi, nzirukanwa, nzicwa, nta kindi gihugu nzaba nemerewe kujyamo. Harya ubundi intwari ni iz'urugamba rw'intambara gusa, nta ntwari y'umuco ibaho? Nakomera ku muco. Ariko ubundi ukuri ku isi ni ukuhe? Ninde uvuga ukuri, abo twemera cyangwa isi yemera? Ninde udashyize imbere inyungu ze? Inyamaswa idakenga yishwe n'umututizi. Wa ntama we, ujye wubaha ariko unasuzugure. N'ubundi ukuragiye hari igihe yakuramburuza. Turi mu ishuri, amasomo meza. Ongera kandi unize amatwi, imbehe igaburira ubwonko. Nkubwire, ku isi imbaraga zikomeye ziyiyoboye nta zindi uretse ikinyoma. Zengurutse amaso hirya no hino, yewe na hafi aho iwanyu. Ikinyoma kivuna umuheha kikongezwa undi. Ukuri iyo kuje gukumirirwa kure, iyo gushatse no kuvuga guterwa ubwoba. Ba wowe. Umwiza mu bantu ni wa wundi uzabana n'ababana nabo, hakaba nta kindi kimuvaho kibajyaho uretse amahoro, amahoro, amahoro. Nonke nonke isi, nonse nonse isi, ngo ibyaye ikibozo irakirigata. Burya mpunga isi se mpungire he? Hama hamwe nanjye mame hamwe, ubundi uzamura ijwi ryawe bigendanye n'ukuri kukuri mu mutima, duhindura isi. Erega isi itarimo inzangano, imyiryane n'ibindi si ibintu bidashoboka, birashoboka pe. Ahubwo ikibazo njya ngira, ko numva abantu bose baba bavuga amahoro, urukundo, ubumwe, hanyuma biburira he? Vuga numvire utwo nakora ndebe. Rwanda rw'ejo, ejo ni heza, ariko bigira inzira bicamo. Ntawe wahashyize ibyo byiza. Ibyo byiza tuba tuvuga tuzasanga imbere, ntawe wabihashyize. Ahubwo ibyo dukora ubu ngubu nibyo bizahagira uko hagomba kuba. Ejo ni heza kuko uyu munsi wateye igiti cy'icunga, ukazaryoherwa n'imbuto kizera ejo hazaza. Hanyuma se ibyiza biri imbere niba uyu munsi isoko ivomwaho irimo gushyirwamo umwanda? Ndakubajije unsubize, ndetse nawe wisubize. Kuvuga gusa ni umwambaro utuzuye. Tekereza, uvuge, wongere utekereze, urebeshe amaso uherutse ubwonko ibitakurora, urebe hirya wumve byinshi, wivugire bike. N'ubundi vuga uziga yabaye uhembera inzigo, kavugizi yabaye incyanutsi. Koresha inyurabwenge, reka nkwereke isi. Muhita tugirana inama, turibukiranya, tubwirizanya ibyo, twabuzanya ibibi, kandi twirinda kuvuga ibyo tudakora.